Ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukurikira KTV Skills, nizere ko mumeze neza kabisa. Tuje muri wa mwanya wacu wa none, uyu munsi no mugomba kumenya iki? Mbazaniye top 5 abahanzi bafite abagore beza. Iyo bigeze ku bwiza buri wese akubwira ibye, ariko twarebye abahanzi bahiswemo n'abantu benshi binyuze muri groupe, abantu abo bantu bahurijeho nibo ngiye kubazanira. Gusa iyo bigeze ku bwiza buri wese aba afite amahitamo ye, gusa usige muri comment utubwire nawe uko bizagenda. Ku mwanya wacu wa gatanu turasanga Kenny Sol cyangwa se Norbert, yashakanye n'uwo bita Kunda Alliance Yvette, umukobwa ufite amazina menshi kabisa, niwe dusanga ku mwanya wacu wa gatanu muri uru rutonde rw'abahanzi. Ku mwanya wacu wa kane turasanga Riderman ndetse na Miss Agasaro Nadia, nibo bahanzi kabisa. Urabona ni umugore n'umugabo babanye byemewe n'amategeko. Ku mwanya wacu wa gatatu turasanga Tom Close cyangwa se Muyombo Thomas, ariko wamamaye nka Tom Close, afite umugore we bita Niyonshuti Angel Tricia, bamaranye imyaka itari mike rwose babana. Muyombo Thomas rero niwe dusanga ku mwanya wacu wa gatatu. Ku mwanya wacu wa kabiri turasanga Meddy ndetse na Mimi Frank, umuhanzi wacu w'umunyarwanda Ngabo Medali yashatse umunya Ethiopia kazi, ndetse yamukoreye n'indirimbo yamamaye cyane nka My Vow ndetse n'indi bita Queen of Sheba. Bamenyanye ubwo bakoranye Ntawamusimbura, imaze kurebwa na miliyoni zirenga 6 kuri YouTube. Meddy rero niwe dusanga ku mwanya wacu wa kabiri. Kora subscribe uwo munsi, urayikinga iyi video, ukore share, tuze tugiye ku mwanya wacu wa mbere w'umuhanzi uyoboye abandi, ari we The Ben ndetse na Uwicyeza Pamela. Ya mushaka kubishidikanya, ariko nyine aba nibo twahurijeho. Ubaye ufite ukuntu ubyumva cyangwa se ukavuga ati uyu yari kuza kuri uyu mwanya, watubwira muri comment, muba mubyemerewe kabisa, nta kibazo. Nshimira wowe wafashe umwanya wawe ukareba iyi video mpaka igeze ku musozo, ni support ikomeye cyane kandi mukomeze mudushyigikire. Imana ibahe umugisha ku bwa like, share, subscribe zanyu. Mwari muri kumwe na Ismail King Bruce DJ, naho ubutaha, ciao ciao.